umuntu niki kibaze mu mutima wawe igisubizo wiha kigira icyo kikungura njya numva bavuga ngo uburyo kure ni mu nda ubwira ubwo muntu aho ngaho niho byibera umuntu nguyu ngahinduka nk'ikirere njya numva bavuga ngo hagowe uwamwizeye cyagihe yazindu iciye aho bamureba sikagaragara muri rya joro ry'umwijima umuntu ni mugari biragoye kumenya ibye yamuremye yonyine ntiyizi uko yamuremye ngaho nk'icyo n'ubanza nyiri kurucarahari